buriya ntabwo ari leta ishima ko abaturage bishimye ni umuturage ahubwo ushima leta kubera ibyo yakoze sibi nayo ukavuga ngo yengo abaturage barishimye ubu bavugira urumva uvuze ibikurimo ariko reka ahubwo korera neza umuturage azavuga ati rwose nkuko bajya bavuga perezida wa Repubulika ni ndamuka ntatiye iyi ndahiro nzagire ngamategeko nzabihanirwa n'amategeko ubusa bahanwe ni bangahe ayo mategeko ubundi mbese babavuga bahe kagenda kuri mikoro za radio runaka cyangwa televiziyo abaturage barishimye wabaretse bakabyivugira ubundi kuki uri kubavuge niba ibyo uvuga ubihagazeho bareke bitangire ubuhamya hasi hari bya bindi uhamagara umuyobozi nyakubaga gitifu se ko nainje gushaka serivisi mwamfasha kakubaza ati uri muri ejo heza ni urugero ntanze icyo ni kimwe mu bintu bisakuko nicyo kintu cyogine uyu munsi udashobora guhabwa serivisi utakiri uri muri ejo heza wabutari mate vuga uvuya urumva subwo urumva hariyo bwo icyo gihugu ni bwoko kituri kugana Chuti bakunzi b'imbarutso ya demokarasi munyemerere mbifurize kugira ibihe byiza mu bice murimo bitandukanye cyane cyane abavuga ururimi rw'ikinyarwanda mbahaye ikaza no kumbarutso ya demokarasi nk'uko muri kubibona imbere ya kamera y'imbarutso ya demokarasi tudatinze murahabona Eric Uwimbabazi Eric tugwahaye ikaze kumbarutso ya demokarasi bwa mbere urakoze cyane wenda ni ubwa mbere ariko buzaba n'ubwa kabiri cyangwa bunarenge meze neza bari bakumenyereye rimwe uri inyuma ya kamera ubundi uri imbere ya kamera umwe n'igihugu uyu munsi twaje ngo nawe tuganirire tuganire rwose umwaka wutangiye uti urebye mu buzima busanzwe umuntu yavuga ko atari bibi urabona umuntu nyine twatuntu tuba turaho buryo utangiye umwaka neza binatuma ugira icyizere cy'uko ushobora kusoza neza kwimenyetso bigaragara ariko twatuntu nyine twibogamizi tumwe ntitwabura ariko iyo umuntu ari muzima burya ashima Imana n'ibindi birashoboka mu biganiro ukora no mu byo ukora byose niki kiguca intege ukumva intege rwose zira ewana ariko wenda ukaza kwisubiza amakanyabugabo ikintu ukagikomeza ariko ni ikihe kintu cya kiguca intege mu biganiro ukora mbao icya mbere ni ukunyima amakuru kandi nabonaga ufite ubushobozi bwo kuyaba nshaka kubaza ikibazo ukagikwepa kandi mu by'ukuri nabonaga ufite igisubizo so icyo kintu hari ukuntu kiguca intege ariko nyine ntabwo wacika intege kandi uzi icyo ushaka urakomeza paka mutaye mu bantu urahatana ugashyiramo agatege ugahindura uburyo bwo kubaza kugeza aho ubonye igisubizo abenshi bakumenyereye nk'umunyamakuru ku mwenegihugu uyu munsi rero turaje ngo tuganire nawe musana mwamushyize musana arahari ariko urumva nyine nonese ko atari imbere ya kamera uvuga tuvuge ko ari inyuma yayo nubwo atari hano ariko arahari impamvu mbikubaje nuko nta musanze hano urumva nyine hari igihe umuntu afite gahunda zitandukanye wagakwiye kuba mubajije aho aha nuko nguko tuje ngo tuganire ejo bundi ubwo yakiraga indahiro ya perezida ubwo yabaye perezida wa sena yakiriye indahiro ye hari ijambo yageje ku baturarwanda bose muri rusange no ku nteko hari aho yavuze ati ngiye gushyira feri ku ngendo z'abayobozi wumvise miki ntabwo menye uwo wavugaga ariko nyakubahwa perezida wa repubulika mu rwanda nawe ndi wakira indahiro z'abayobozi ni perezida ariya buriya perezida w'urukiko rw'ikirenga nta ndahiro ajya yakira ni zimwe na zimwe ndiya jambo narikurikiye ku ruhande rumwe ni byiza gushyira feri nyine ku ngendo nyinshi kuko haba harimo ibikorwa bitandukanye bishobora kwinjiriza igihugu ariko nanone bishobora kugikenesha bitewe n'ibyatakaye biri hejuru y'ibyinjiye ushobora kujya muri negosiyasiyo runaka ushobora kujya mu gikorwa runaka
ugakoresha umutungo w'igihugu kuko bari yabagenda na private jet ntabwo bajya gutega zazenda. So ni byiza ko iyo ibintu giyemo biciyemo cyangwa se bigenze neza bizanira inyungu igihugu. Ariko nanone kikaba ari ikibazo kubihoramo bitazana umusaruro. Urumva ubuhombye igihugu bukenesha abanyarwanda imisoro nyine bihatikirira kandi yagakwiye kubikora ibindi bikorwa remezo. So gushiraho feri ni igikorwa cyiza ariko ikindi kibazo ni ukwibaza ngo mbese izo feri zizashyirwa kuri bande. Nyabone bandi ubundi urumva ni feri ago feri ijya ku kintu gihagaze ubwo nuko zihagarika burundu urumva kerekana niba bavuga ko ibyo byatumaga bagenda byarangiye ariko niba umuntu ajya muri misiyo ajye muri misiyo y'igihugu kandi abyemerewe nk'inshingano numuhagarika subwe ibyo byabaga bimujyanye biragenda. Sinzi uburyo feri zizafatwa niba rwahagarika ingendo niba ngiye gukicara kikavuga kiti wende byatumaga tugenda twabigezeho reka duparike nyine urumva gushyiraho feri ntabwo ariko bashobora kuba atari uguhagara hari ibintu bitangwa akariro gake na feri akariro gake na feri feri none se okay hari ahantu uhagarara igihe gito hari aho ukoraho gake kugira ngo imodoka igabanye speed utagonga ati ngiye gushyiraho feri Eric udasha wikwepa wikwepa ngiye gushyiraho feri kereka ugushyira uvuze ko ari feri ya ariko niba ari feri feri ishobora gufatwa ariko ikintu kikigenda gaferi gake koroheje yego kagabanya ariko kadaparika aha reka turebe abayo nabaye bayobozi mu Rwanda bakora ingendo grace wa mbere si president wa Republika ni we wa mbere president wa Republika niwe wa mbere ubwo hari n'abandi nyine kubera ko impamvu ari we mvuze nuko akenshi ingendo ze nizo zitangazwa. Perezida wa Repubulika agiye mu ruzinduko rw'akazi iminsi n'iyi ejo yagiye aha ejo bundi yagiye aha ejo bundi ntekereza ko abaminisitiri cyangwa se izindi nzego runaka ingendo zabo zitangazwa gake sinzi niba ari uko zidakorwa ariko ntizivugwa nk'iz'umukuru w'igihugu. Rero ubwo wenda gufata feri ntekereza ko ijya kurishyira ku rugo ubwo bizahera hejuru bimanuke ubuvuze ko byaheriwe urumva ubundi hari ikibazo kirimo wakwibaza ngo mbese hari umuntu wagendaga atazi ikimujyanye adafite ibyo agiyemo wamara kumenya ibyo ukibaza se nagenda nk'uko yagendaga hari icyo bizangiza nabihagarika se bwo bizafasha iki rero impamvu nayo mvuze ngo bigomba umwe ruturutse ibukuru ngo kwira hose niyo umukuru w'igihugu wenda akoraga ingendo nk'ebyiri mu cyumweru ni urugero kavuga toke ndagabanyije nzajya ngenda rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri mu kwezi azaheraho atange n'amabwiriza kuri babandi bandi bavuga bati nyamara nibagombaga kujya muri Katari mu ruzinduko runuru ntabwo bikenewe reka tubyimure mu kundi kwezi ntekereza ko ari icyo yashakaga kuvuga ariko niba abantu bagendaga bari basanzwe bagenda bafite ibyo bagiyemo kandi bireba igihugu binafite inyunga y'abanyarwanda uvuga ngo urashyiraho feri kereka igihugu hari aho cyageze nyine wumva kiri kuri rwa rwego utagikeneye kugira undi muntu mukorana negosiasiyo zisaba kugenda wenda bo aba ba negosiasiyo bazaba wenda bakavuga batoke yes nicyo nangiye kuvuga bakavuga bati reka dukoreshe uburyo bushoboka bwose abatwajyaga kureba tubigishe bajye bazahani wacu wenda bashobora guprofitiramo n'akakantu ka visit Rwanda amadolari akaza uko president ashobora kuza muri misiyo runaka ariko akavuga ati ariko numvishe bavuga ingagi numvishe bavuga mu birunga wajyayo aho ngaho yaje muri misiyo ifite inyungu igihugu anasize amafaranga azafasha igihugu icyo nacyo cyaba ari ikindi gitekerezo bitwawe muri yo angle ariko nyine icyo nashaka kuvuga niba koko hari ingendo zakorwaga zidakenewe bazigabanye cyangwa bazihagari ariko niba zari zikenewe bashaka ubundi buryo zakorwamo niba ari ukuzigabanya niba ari ukuzireka ariko bijyana nyine na kwa gukomeza guhatana bituma abanyarwanda hari icyo bageraho kubera ko
hari cyabakorewe gifite akamaro haramwe mu masezerano yajyaga sinywa hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu akabera muri ibyo bihugu ariko uyu munsi guhera ku munsi w'ejo washize habaye amasezerano hagati y'u Rwanda na Turukiya y'imikoranire yabereye mu Rwanda ubwo zangendo nizahagaze ntabwo wakwemeza ko zihagaze kuko niba yakozwe akabera mu Rwanda ntuzi ngo nibajya kuyarenuvera zakorerwa urumva zishobora kugabanywa ariko ntago zagara none se ubwo niba urugero sibyo Turukiya iravuze itoke ubushize twabikoreye iwanyu namwe muzi wacu Rwanda rwanze bivuga ko amasezerano yabagiye guseswa ntabwo rero rwajya ari ngo rwicare ngo no ntabwo turaza twadeseze ko ingendo tuzishyiraho fe ubwo ntabwo wabona umusaruro w'ibintu urimo cyangwa inyungu wenda zizabivamo ariko njya bintu reka twakomeza kubivuga kuko ndi kujya gukritika umukuru w'igihugu kandi afite impamvu yabivuze njya gitekerezo cyanjye nk'umunyarwanda ni ukureba si zo ngendo ubundi zakorwaga zikenewe se zifitiye inyungu cy'igihugu n'abanyarwanda basanga zihari bakazigabanye nubwo bitewe na time table bazapanga basanga izo nyungu ntazo nasaba ahubwo aho gushyiraho feri bashyiramo feri ya ku feri ya mu ebana nicyo kintu kigaragaza ku Paris naho feri ushobora gukandagira warekura gacye cyangwa wakwibagirwa modoka ikagenda ariko feri ya mu ebana bawizeye ko wa Paris tu yese avuga ati ati ko bigomba guhera kwa ministri w'intebe Edouard Ngirente niwe yesa avuga ati wowe biheri wawe niwe wagendaga cyane buriya ariko buriya dufite n'abayobozi wenda bakora izindi ngendo kandi zifite icyo zimaze kireka niba barasanze nta kintu bimariye abanyarwanda buriya siyo mpamvu icyo kibazo waretse tukakirekera yes urumva ugiye gutuma nsubiriza Ngirente kandi ne wagakwiye kubavuga ati nyakuba mukuru w'igihugu koko nagendaga ariko ndazigabaye ariko ushobora gusanga nawe ari kwibaza ati kuki ari njye bavuze so katwe kwinjirira mu kazi zitukwamo nkuru nyine ubwo ni nko kumubwira ati nabandi ubahwiture sibyo ariko njye icyo mvuga niba bazikoraga ntacyo zimaze bazireke niba ari cyo zari zimaze bazikomeze cyangwa bazigabanye ntekereza ko nk'iriya speech wenda bashobaga no kuganira bakanegurana hagati yabo buri kintu umukuru w'igihugu aje akavugira ku karubanda hari ukuntu kiba kimaze iminsi gisakuza momindani akavuga ati reka mbivugire ku karubanda n'abandi babyumva so ntekereza ko hagakwiye kuba harabaye wenda nk'inama ya minisitiri cyangwa ibiki bakanegurana ibintu byabereyemo hariya barakunenga ukamenya ko bakunenga ariko iyo avugiye hariya nyine ku karubanda azamo cya kintu cyo kugira gutera cyo kunyura ku ruhande bashobora no kukubwira mwicaranye ntumenye ko ari wowe bavuze so bazabiganiraho barebe igishoboka ariko kinafite inyungu abanyarwanda bivuze ko abanyarwanda mpita nibuka ko abanyarwanda bafite ababavugira ijwi rya rubanda mu nteko nge mbona ntari hari sinzi ibyo washaka kubaza ariko mbonana umuturage mbona nese abadepite ni ntibavugira abaturage kankubwira impamvu ebyiri sibyo urashaka mvuga abadepite gusa cyangwa na sena bose imitwe yombi bo imitwe yombi sibyo gihamya ya mbere perezida wa sena yavuze ko no sorry perezida w'abadepite umutwe w'abadepite hagarariwe na Musa Faziri yavuze ko mu nshingano z'inteko hatarimo ubuvugizi ku muturage ubwo niba iyo speech utarayibona nanagufasha kuyibona biroroshye sibyo ubwo bivuga ngo niba ari perezida w'abadepite akaba yaravuze icyo kintu bivuga ngo n'abahagarariye nyine nuko ntibabereye kugira gute kuvugira umuturage mu nshingano zabo yaranazisobanuye rwose nk'umuntu uri proud yabyo ntanyije ata rero turumva ko nta birimo urumva icyo rero ni ikibazo wowe ubundi ushingira ku kivuga ko babahagarariye niba umuntu uri ku mutwe wabo yarabihakanye ushingira ku iki ariko nicyo tuzi ko bakora icyo ni kimwe sibyo
hari umuturage wajya hariya okay wenda uzanakora research hari umuturage wabuzi wavuze ati rwose banyakubaho amwankore uvugize none dore umusaruro w'ibyavuye ubwo ngo haye umukoro ubwo tuvuye he tuvuye ku badepite ariko ntabwo mbitindaho kubera ko barabyivugiye naye nyine ubwo itavuze ikintu wowe uramuhakanya se urinde wo kumuhakanya so mbwa naba depite hanyuma basena ya ariko buri areka ngubwireme uziko njya menya amazina y'abantu ariko beguye kugira ngo menye ngo runaka ari umudepite cyangwa ari umusena mbimenya ariko mbonye ibaruwa runaka yeguye ukavuga uti kumbe rero icyo nari nshaka kuvuga ni umuntu ari mu nshingano akaba atagaragara ubundi azirimo akora iki umudepite umuturage atazi umusenateri umuturage atazi amuhagarariye ateze yaba muvugira se akananirwa kumumenya uzagenda umuhanda cyangwa mu isoko hano haba abantu benshi muri Kigali ni he Nyabugogo cyangwa ni mu mujyi Nyabugogo uzagende ukore nushaka uzanajyane kamera ugende ubaza abaturage ushaka bizagusaba amasaha ushaka ariko icyonzi uzata nta gisubizo ubona uzagende ubaza umuturage wese uti mbwira nibura abantu batanu uzi muri sena cyangwa mu wadepite uzakabya azakubwira beguye kuko nibo bameye urumva rero iyo umuntu ubwo impamvu nari mvuze na sena sena uribuka abaturage ngira ngo mu nshingano bafite harimo kugenzura ibikorwa bya guverinoma ishyirwa mu bikorwa ry'ibiki amategeko n'ibiki no kuyatora sibyo rero umuntu byitwa ngo ahagarariye umuturage akaba ari ufata uwa iya mbere mu gutora itegeko rihutaza wa muntu ahagarariye ubwo se uramuvugira iki ni ukumuvugira nyine umucecekesha tu ahubwo uti ndaritoye azaryinubira ariko azaceceka so kibazo nabari kubagomba bari amategeko batuye nabarabago nyine nicyo kibazo azavugira umuturage ate uri ya Desire ni uje ukunda kugaruka ku kuri zirandahiro z'abayobozi onye runaka ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko ntazatatira inshingano ko ntazakora ibinyuranyije n'amategeko ko nzubaha itegeko nshinga ntazakoresha imbaraga zanjye mu bubasha bwanjye bwite mu nyungu zanjye bwite ariza akavuga ngo nindamuka ntatiye iyi ndahiro nzagire nte ngo amategeko nzabihanirwa n'amategeko ubusa bahanwe ni bangahe ayo mategeko ubundi mbese babavuga bahe kuko niyo bagomba kugenzura kuyagenzura sibyo kuyatora kuyashyiraho kuyagenzura no kureba nyine niba yubahirijwe sibyo ukaba ari wowe ufata iya mbere mu kuyarenga ninde uzaza kuyagenzura se nawe ubishinzwe byakunanye rero ubwo ibya sena nari mbikomoje kuri uribuka abasenyera abaturage kangondo wari perezida wa sena yanditse ngo iki mu izina ry'abasena bose ahagarariye ngo abasenateri bose ngo babyemeje barishimira uburyo ngo abaturage ngo batujwe ngo mu buryo harya bugize gute ntabwo ndyibuka bimuwe bavanywe ngo mu mpamvu z'inyungu rusange batujwe neza none bimuwe mu mpamvu z'inyungu rusange sibyo mu itegeko nshinga harimo itegeko rijyana n'uko kwimurwa nibyo rigena yego kubera icyo abaturage bakangondo na nubarira nuko harimo bimwe mu biri mu itegeko bitubahirijwe kuki bitubahirijwe kandi aribo bagomba kuba byubahiriza buriya bashoboraga no kwicecekera ngiye kwandika iriya baruwa mbyita ubugwari sibyo kuko wenda bashoboraga gushima ariko babanje bakamenya bati mu byukuri abaturage bimuwe ku mpamvu z'inyungu rusange ariko se uburyo bikorwamo icyo bemererwa n'itegeko bagihawe ingurani ibyo bintu batabibonye ingurani kwi ni ukuvuga se ko batabibonye kuki banditse bashima kandi bazi ko abaturage batari bahabwa ingurani se wega bafite mu bushobozi n'ububasha bwabo gushima no kwandika ibyo bashaka nuko se mategeko akicwa bayareba ubwo se bagenzura iki bagenzura iki niba badashobora kubanza bagenzura koko niba iryo tegeko ryubahirijwe hanyuma akavuga batoke tubonye ko ibiteganywa n'itegeko ingingo iyi n'iyi n'iyi byubahirijwe
sibo buri muturage abashatse amafaranga bakabara yahawe ingurano ubwo abashatse inzu bakaba barazihawe none bakicara bakavuga bati turashimira icyemezo cya guverinoma y'u Rwanda cyo kwimura abaturage kikavana mu manegeka ubakaba batujwe neza ariko uzi neza ko muturage yagize yishimiye uko ibintu byakozwe ariko abaturage bari kurira ye baradusenyeye nta ngurane nta masezerano nta cyo baracyari mu manzi bari yego hari n'urwagombaga gusomwa ejo niho niba ari tariki zingahera niba ari zirindwi ni hafa mu cyumweru cya mbere cy'ukwa mbere rurasubiko urumva kujya gushima kandi uzi ko ibintu uri gushima birimo ikibazo ari wowe wagakwiye kuba ugikurikirana kigakemu kikava mu nzira n'ese ugurumva ahagarariye umuturage gutesa ari uri kumuhuta arashima ibyakozwe ariko ntashaka kumenya behind the scene buriya yaba sena cyangwa abadepite sinzi niba hari uwabikoze niba byaranabaye bambabari ntekereza ko nta muntu wari wagenda ngo aganirize abaturage ba Kangondo apana kuvuga ngo bariya ngo bajyanwe ngo ngo harya mu busanzu hariya of course yavuga ko yishimye kubera ko ari mu nzu ari muri etage yarabaga mu manegeka ureka twita manegeka ariko ubwo enda bari bafite mamazu batumva ko bose mbyisa manegeka ariko niyo mpamvu igaragazwa sibyo usibye wendo waba yarajya akaganiriza bari abimuwe abaturage bafite ibibazo ubu bakirwana no guhabwa ingurane bakiburana mu nkiko hari umuturage hari umudepite cyangwa umusenateri nibura wigeze akora gakoryo ngo agenda bumve akora gashya avuga atari ko bari abaturage reka twumve n'ikibazo kirimo hari wigeze kugeraho rimwe bari barwanye yaje bisa nk'aje habwa aje kubakasa urumva aho kubatega amatwi yaje aje kubarwanya nta nubwo muzi Imana imbabarire ubwo ni wowe umunsi ariko ibyo bintu ndabizi byaravuzwe ariko ntabwo nshaka kuvuga amazina ariko icyo nari ndi gukomozaho ni iki sibyo niba hari ikibazo shima ariko nagerageze kureba se koko niba nshimye runaka wenda ushobora no gusanga bafite mu nshingano gushima sibyo wenda barabitegeko yego ntacyo ntacyo niba bitegeko bemere babikore sibyo ariko nibura nabo bavuge bati okay twashimye ariko reka tujye kurana n'ikibazo muzi tugerageze kugikemura turebe mu byukuri harabura iki begera umujyi wa Kigali banabubaza impamvu uri kwicaye mu mategeko nk'abantu bashinzwe kugira ngo gukurikirana icyo kibazo kikakemuka ishyirwa mu bikorwa by'iki yubahirizwa ry'amategeko sibi babikurikirane none bavuge bati nubwo mwakoze nubwo natwe twashimye wenda twayitubisabwe cyangwa twarabihati ko mugerageze iri tegeko mwararyishe ryubahirizwa bajye bakareba umuyobozi w'umujyi wa Kigali bakabiganira muri office ari umuturage wabimenye umuyobozi w'umujyi wa Kigali nawe akavuga ati oke biragaragara gutya ubwo bakagira uburyo bemeranya n'inkiko n'iki baba bafite imikoranire ariko umuturage akarenganurwa buriya njyewe icyo ntekereza cyagakwiye kuba ari cyo kwishimira buriya ntabwo ari leta ishima ko abaturage bishimye ni umuturage ahubwo ushima leta kubera ibyo yakoze sibi nayo ukavuga ngo yengo abaturage barishimye ubu bavugira urumva uvuze ibikurimo ariko reka ahubwo korera neza umuturage azavuga ati rwose nk'uko bajya bavuga perezida wa repubulika turashimira perezida wa repubulika ugiye ukavuga nawe umukuru w'igihugu ku muturage yahaye n'umukecuru nubwo nta mbaraga yaba afite ushobora gufata ikibando cyangwa oya ashobora no kukubita ikibando cyangwa akawukubita niyo mivumo ariko iyo mitwe yombi ngewe no umuntu uvugira umuturage muri iyo mitwe ntabo kereka wenda ubwo bashyizeho perezida mushya wa sena ashobora kubikosora buriya afite umukoro ukomeye agomba no kwitaho agashyiramo n'imbaraga akagaragaza itandukaniro n'ibyari bihari hari abaturage amerutse kumva avuga bati ubwo wenda agiye bafite ibyizere kuko baravuze numvishe bavuga oke twarenganyijwe ku bwa runaka none nubwo hagiye huriya reka tugire icyizere ko hari icyo arakora icyo cyizere rero abaturage bamufitiye ntakibyaza umusaruro areka bavuga ko
badahagarariye abaturage neza cyane rya bintu ni ikibazo ariko ngiyewe icyo navuga kuri icyo kintu ni umuturage uvuga ko yishimye ntagara umuyobozi uvuga ko umuturage yishimye umuturage iyo yishimye ashimira ubuyobozi runaka n'inzego runaka kandi ukanabibona akanyamuneza barivugira ariko wowe kubera kuri gitifu ntujya kuvuga ngo abaturage bawe barishimye ngo bameze neza kubera kuri minister runaka cyangwa meya na guverineri nabande zanzego zose kagenda kuri mikoro za radio runaka cyangwa televiziyo abaturage barishimye wabaretse bakabyivugira ubundi kuki uri kuwavugira nibi byo uvuga bihagazeho bareke bitangira ubuhamya kuki ubu batangira ubwo nubundi buryo bwo gucecekesha kanone ngende mbivuge uzabirengaho azambona n'abaturage se umva bari bacecekesheje wagenda ngende njya nkunda guhura nabyo urabizi ni ya miguru kurumba ukagenda ukumva ikintu muri karitsiye runaka wajya gutunga umuturage kamera tireka reka cyangwa miko ati gitifa tamererana bati baratubujije mese ubwo urumva hariyo ubwo icyo gihugu ni bwoko kituri kugana so nibyo naba mvuze ariko ubwo butana uzambwira icyo shingira avuga ko iriya mitwe ihagarariye umuturage mu gihe ntagikorwa na kimwe cy'ubuvugizi kuri uwo muntu bahagarariye kigaraga dufite uyu munsi minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu akamaro kayo nakaye ku giti cyawe Bon, ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu irimo inzego nyinshi. Ihera muri ministeri kagera mu isibo. Sibyo? Bon, uvuze akamaro kayo rero ni twinshi duhari, ariko nanone ushobora no gushyira ku munza no kwa balancing ugasanga ibiganza nibihe. Ushyize ku munzani. Aho bita bizamuka gutya ni hehe? Okay, ntabwo navuga ko badakora akazi. Ntabwo wenda ndakora icyo gipimo ngo ndebe sibyo ariko njyewe ntabwo ndeba ibyiza gusa sindeba n'ibibi gusa sibyo nubwo ngo ushingiye ku nduru ziri mu baturage ushobora kuvuga uti nyamara biragaragara ko ikibazo ni iki ubwo ni ibibazo nyine hari iki kwiye gukosora mu mikorere yayo nyirango ruriya rwego rwa leta rya rwitwangukira RGP rwego rw'igihugu rw'imiyoborere baherutse kugaragaza raporo y'uburyo abaturage bishimiye ubuyobozi mu mitangire ya serivisi ibikorwa runaka urabizi ni research ikavaring ibintu byose muri ibyo byegeranyo harahagiye hagaragara munsi ya 50 ubwira mibare nuko ntayifite ariko nyifite mba mpise nkubwira ngo ngahaho bihengamije ariko ikigaragara kinasakuza muri sosiyete nuko harimo ibibazo byinshi bagakwiye kuba bakosora okay niyo umuturage imitangire ya serivisi ni hafi ya ntayo ndibuka mu mibare yatanzwe hari niba ari 37% bagaragazaga buri karere kereka umbaje utakarere kanaka ariko ubwo twaba tugiye kwibasira akarere sibyo ariko kuri kwa nyako ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ifite ikimaze kubera iki niyo yegera umuturage kuva hejuru muri ya nyubako kugera hasi ku rugo rw'umuturage urumva rero ugiye kunegura ushobora kuvuga wenda ibyo ubona hejuru muri ministeri umuntu yatso diyanse arayibura ariko hasi nyamara hari umuturage wagiye gukomanga ati nyaboneka mudugudu kubisambo byantewe wantaba akabaratabaga ubwo wabuvuze ko hasi hejuru ari bibi hasi ari byiza ariko nanone tutirengagije ko hasi hari bya bindi uhamagara umuyobozi nyakuba gitifu se ko nainje gushaka serivisi mwamfasha kakubaza ati uri muri ejo heza ni urugero ntanze icyo ni kimwe mu bintu bisako nicyo kintu cyonyine uyu munsi udashobora guhabwa serivisi uri muri ejo heza waba utarima ati vuguvuya urumva vuguvuyaho rero buryo ifite ikisobanuye kuko mu by'ukuri bimye umuturage serivisi kandi ushobora gusanga impamvu atanayirimo ari uko atayizi ntumwigishije umubwiye uti rero wa mubyeyi we cyangwa wa muturage we ejo heza igufitiye inyungu izi n'izi jya ukora ibintu ku hanyuma wirinde ko ubutaha wazongera kugongana n'ubuyobozi kubwira ati tuguhaye serivisi ariko ntuzagaruka utari wayijyamo
uwo ni umuyobozi urumva ariko aho ndovuga eh urumva niba utari mu mushenda urumva niba utari ntumwigishije ibyari byo ntushatse no kumenya impamvu atayirimo nahava nayigiyemo cyane no kuvuga ati nyamara nayo nagendanye ibihumbi bibiri ariko kubera ko wenda cyari igihumbi cyo gutegesha mwe mufasha niba nsabwa bibiri mwe mutwaye igihumbi wenda ndi nzagaruka gusaba serivisi nyaza icyo kintu ubutanze isomo unigishije nawe ntekereza ku cyo kiganiro mwakigiranye uri gitifu azi ibyo bintu ntabwo yaza kugaruka imbere ariko uravye eh hari umuntu merutse kumva ngo umwana w'umunyeshuri imyaka 16 bamwimyiranga umuntu ngo nabanze ajye muri ejo heza ajye kugira ate ajye mu nyine se ubwiteganyirize bw'igihe kirambase ariteganyirize igize agirije bo icyo nzakubwira umuyobozi wabivuza bari bujya kubibaza ariko uriya ari ibintu tuvuga turi kuburaga umwe tukabyita ibyoroshye tukanabitera mu rwenya ariko bibabaje n'urugero ubwo natangaga ntabwo ari kwibasira ejo heza ariko iri nimwe muri serivisi cyangwa muri gahunda za leta abaturage baburiramo serivisi kubera ko nta makuru bayifite urumva nuvuga ngo ikaba igitambo umuturage akaba igitambo kubera ko nta makuru yabonye habayeho uburangare ubuyobozi nabwo ukaba udashaka azabyumve kuri radio natabyumva azarorera none se niba wumva umuturage ikintu cyose agomba kucyumvira kuri radio izo nzego zo hasi yo bagitifu mumaze iki bazavuga bavuge bazashobora bavuge batoke hari ministeri zihagarariwe na buri iki buri rwego ruhagarariwe na ministeri sibyo nta wundi muyobozi dukeneye minister ajya kuri radio asobanurira abaturage iki kintu ni se kuki batakoresheje abantu basobanuye agaciro oya wundi kibazo kibamo ni iki ikibazo kibamo ni iki ikintu gitangajwe urugero kivuye muri ministeri cyangwa muri guverinoma runaka bitewe n'umuyobozi wagitangaje umuyobozi wo hasi niwe uhamva inzego zibereyeho gufashanya no kuzuzanya abereyeho gukangura urumva ikintu cyatangajwe ariko menya mu by'ukuri ibintu umuntu yumviye kuri radio yabisobanukiwe niba atabisobanukiwe rero wari umwanya wo kubimusobanurira nk'umuntu umwegereye umuntu mubana mu buzima bwa buri munsi umuntu ubifite mu nshingano umuntu iki ariko wifata umuturage ngo yengo kuki utumva radio ndetse niba ibintu byose agomba kubyumvira kuri radio wicaye muri ibyo biro bikoramiye iyo fisi ubundi ukoramiye wavuye mu gafunga umuturage akagenda akaba mu rugo yajya najya guhinga akagenda na radio yajya no mu kazi akagenda ne kuteri mu matwi so rero ubwo navugaga kuri icyo kintu cy'ubutegetsi bw'igihugu ni buhere hejuru bumanuke ni bumara kumanuka buhere hasi buzamuke kureba ko ni ukuvuga ngo bahuriremo hagati mu isibo no mu mudugudu no mu tugari n'imirenge n'ibiki bigere muri minisiteri niko se bivugwa ko bimeze niko bivugwa ariko harimo ikibazo gikomeye cyo gutanga raporo zidafite ni kugira ngo nyine bagaragaze ko raporo zatanzwe ubu se niba ni gute sibyo ni gute akarere runaka kavuga ko ati twebwe twatanze mitiweli 100% sibyo umuturage ejo yakora accident yagera mu bitaro ugasanga nta mitiweli afite kandi raporo yaratanzwe kose nkubwira ngo muri bya bindi byo kugira ngo bigaragare ko bashimwa atavanwa ku nshingano se kubera ko yananiwe habamo ikintu cyo kubesha kandi mu by'ukuri biriya ni ubugwari ni ubuzima bw'abaturage yegeye umuturage ntekereza ko nta muturage utazi sibyo ubu hari umuturage utazi akamaro ka mitiweli abatazishyura rero nubwo ushobora gupfa uyifite nyine wapfa urupfu se ubu se ntugura imodoka ejo akaba ari kwica kandi ejo mbere winubiraga ngo ariko ubu nzagura imodoka ryarira ariko ubu ngo ngenda n'amaguru ngo mbese urumva nk'uko pariki yawe ugatega public transport za kwasiteri ari amabisi yose urabizi cyangwa na prive ariko itari yawe iyawe wasize uyiparike warangiza ugakora agisida so ibintu by'urupfu rero ntabwo umuntu abikontorora ugerageza gukora ibyo usabwa ukiriho wagira amahirwe ukaramba utayagiranye n'ugacaho ariko hari aho warugereje so tugarutse rero kuri izo nzego
ikintu kitwa ubukangurambaga nibabishyiramo imbaraga pana kuvuga ngo ikintu cyavuzwe muri kuri radio ngo ubwo umuntu utaracyubahiriza serivisi iramugonga gute se wamusobanuriye wowe ahubwo ukumva n'impamvu iri gutuma afunga umutwe aho ushobora gusanga nakubwiye ati njyewe nishyura mitiweri nagera kwa muganga ntibamvure sibyo nishyura mitiweri bakanyima serivisi nishyura mitiweri nagerayo imiti yose banyandikiye nkajya kwigura muri farumasi nkayishyurira icyo kintu ubaye umuteza amatwi wakimenya bikagufasha kugira gute muri kwa kuzuzanya kw'inzego ugatanga raporo kwa bosi wa ubwo ni ministri w'ubutegetsi bw'igihugu kawita inyamara twasanze hasaha harimo ikibazo kimeze uku mugerageze mukora muvugane niyo ministeri ubwo ni minisante n'urugero ntanze ariko n'izindi bishobora no kubaho iki kibazo gikemuke message yaturutse hasi ikajya gutanga igisubizo hejuru riya umusaruro ukagarukira umuturage none ubutaho ukazamubwira uti cya kibazo wambwiraga cyarakemutse uzajye kwa muganga ureko batakwakira nese ubwo bigusabye iki si ikiganiro cy'iminota itatu cyangwa itanu so rero iriya ministeri ifite ikimaze ariko ntiyuzuza inshingano nk'uko bikwiye turi gusoza ikiganiro cyacu tugiranye nawe cya mbere no ku mbarutso ya demokarasi watubwiye ko tuzagirana n'ibindi wakoze ikiganiro n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda wungirije ari mukuru arinda mu ncamake n'iki wakuye mu kiganiro mwagiranye mbaho ibyo nakuyemo ni byinshi icya mbere nuko ari amakuru y'imwa ibintu bikarinda bigera iwa Ndabaga kandi ntacyo byari busaba umuyobozi ufite izo nshingano kubisobanura kugira ngo igihuha gikuzwa kubera ko afite mu nshingano gutanga amakuru batabikoze cyo ni kimwe icya kabiri namenye bimwe na bimwe byagendaga bivugwa inama y'umushyikirano ngira ngo arabikurikiye nabo barabizi ko iteganywa n'itegeko nshinga kandi babizi neza ko abaturage bafite ikibazo ahubwo akadefo bisanzemo cyangwa akagaragara ni ukudatanga amakuru nanabihuza nabo abayobozi ba boroka abanyamakuru umuntu akumva yaremereye akagenda neza agatuza murumva anamubwira ati muyoboza turambaza iki so icyo nakuyemo icyo ni kimwe icya kabiri kindi namenye ko akose buriya narabimenyera cyangwa narabisobanukiwe nayo mbifiteho amakuru ahubwo adafatika namenye ko iriya nzu bavuga wani dora campaign ngo hari ukuntu bagiye bafasha abana bamwe bakananirwa abandi bigashoboka ariko nyine na n'ubu hari bitarasobanuka ntikeneye gukomeza gucukumbura sibyo ikindi na namenye do iyi raporo ivugwa ku Rwanda hari umusesenguzi yambwiye bituma njya no kumushaka menye ibye yabana n'umunyamakuru utanyura ku ruhande nubwo ngo kari akantu nacyo cyatumye mumenya ubwo bituma nanjye njya gucukumbura kuri za raporo uko yavugaga ngo hari ibyirengagizwa uragenda nyine ukabimenya ikindi nanamushimira nuko posta afite n'imyitwarire ye ntabwo wabigereranya kubera nubwo ngo urwego ariho nuko yitwara ari yoroshya gusumba inshingano abamo mpamvu mbivuze niye njya kumwaka kiriya kiganiro yanabigarutse baravuga ati natinze kugusubiza ariko nyine nukwihangana n'impamvu izi n'izi ariko numwe mu bantu ushobora kwaka appointment bakagusubiza conversation mugirana ukabona arimo araziha agaciro urumva ubwo ndi gutanga urugero nshingiye ku bandi ngo kwa appointment umuntu kazamara n'imyaka ibiri bigasaba naho ujya kwandikira umuvunyi urumva ibaze gusaba umuyobozi appointment sibyo itegeko ritegeka umuyobozi gutanga amakuru nturiza access to information hari n'agatabo karyongera uzambwire nka gugasome urumva umuyobozi ukamwandikira rimwe kabiri gatatu ukibutsa ugahamagara ukagira ute urumva
ukanamusanga yewe no kuri office wende uvuga uti yabuze umwanya ko nsubiza kanje kure bakagusubiza inyuma cyangwa ugasanga nta nuhaye bigasaba ko ubwo ujya mu mategeko kajya kwandikira urwego rw'umuvunyi nyaboneka mudufashe mudutegekere umuntu gutanga akaba rwamutegeka abavunyamutegeka uze yagwa makuru uramwandikira ukambwira ngo dushingiye kuri ibi n'ibi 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 ubutumwa wahawe ubu n'ubu turagusaba gutanga aya makuru abayobozi rero biremereza uko ubwo nayo mbikomoje kuri uriya uriya ntekereza ko wenda nago ndi kumutangira ubuhamya n'abandi babyivugira ariko ugereranyije inzego z'abayobozi cyane imyanya bafite umuntu ushobora gusaba gahunda akayiguha atakunanije ari nubwo akunaniza kubwira ati nzakubwira wamwibutsa ye nari narabyibagiwe ariko se nako twabipanga muri kiriya cyumweru cyagera ati nagiye muri misi yose nini bagiye kukubwira urumva ugahora mu ndo kukujirajisa urumva so rero uriya mugabo ikintu namukuyeho nuko yicisha bugufi kandi akagerageza kubaha buri muntu rwose ndabimushimira n'uruhinja n'uruhinja ruvuze apana ari ku ruhinja urinja nago rwaganira n'umuntu mukuru kandi rudashoboye no kuvuga umwana nubwo yamutangira mu muhanda afite impamvu ifatika akamwira ati rwose nyakubahwa ari mukuru arinda ndagusabye umva ikibazo cyanjye yaparika ariko arabo ushobora gusanga bakugonga akavuga ati kese ndaza kwikurikirana so ikintu cyo kwicisha bugufi narakimushimiye kandi rwose azanagikomeze ni byiza n'abandi bose ngira ngo mvishe ko yanabasabye ko nta muyobozi ukwiye kw'Imana makuru nabandi bose ariko ubwo warumbajije icyo nakuyemo nakuyemo icyo ndonamubonyemo ikintu cyo kwiyoroshya menya n'uwo mushakashatsi nyine wacukumbuye kuri ibyo bintu menya ko zira raporo zigenda zivugwa nyine ubwo bitewe n'inyungu buri muntu abifitemo yaba urwanya leta cyangwa yaba na leta irwanyabo kuko na burya abantu benshi ntabwo bakunda kuvuga ibibi ureba ingingo ikurengera namenye ko nyine yaba impande zombi hari ibyo zivuga bitewe n'inyungu zabo bwite ubwo byatumye nanjye njya kuyisoma nari nyifite amakuru ariko twakunda nyine ureba ukavuga utoke keywords n'ibi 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 no situation imeze so byatumye njya gucukumbura amenya n'uwo mugabo w'umucukumbuzi ubwo reka mwite grand frère ikindi nyine nuko tu nuko nyine yashoboye gusobanura biriya bintu by'umushyikirana kanatanga icyizere ko ushobora kuba mu kwambere cyangwa kwa kabiri byakwanga ubwo bikaba gutegereza mu mpera z'umwaka Eric nyemerera ngushimire ushimire rwose n'abakunzi b'imbarutso ya demokarasi nibanyemerere mushimire kuba wafashe umwanya wakaduha ikiganiro wakoze cyane mba urakoze cyane ariko wenda akantu nasorezaho hari abantu nyine bambona ku mwene gihugu baterikerikerikerike nagira ngo mbabwire ko usibye na biri mba no mu bindi hari abantu bafata ubundi iyo uvuze ibintu bitagenda bifata nko kugumuka ya bazakugira gute bazakurasa baza wa muhungu we wagenza make urumva ibintu by'iterabwo ariko ntekereza ko hari inzego za leta zigeze zirimo ziragenda zibona akamaro kabyo zibisobanukira uvuga ngo twebwe turi imboni yo guhwitura ntabwo turi imboni irwanya ibyo bakoze mwarakoze ariko hari n'ibindi bitagenda mukora ibyo mbihuza rero n'ibyo mbamo mu buzima busanzwe nkore igitangazamakuru cyitwa umurengezi akadomo komu gifite version y'ikinyarwanda n'icyongereza hari na YouTube channel yitwa umurengezi official TV ubwo mbonereho nanabwira ko bakomba kujya gukora subscribe ariko irakiyubaka iyo channel kuko iya mbere yari ifite ahantu igeze habaye ikintu cy'akagambane ibintu by'akagambane n'amashyari abo bantu badashaka nyine ko ugira aho ugera hari ibyo uri gutambutsa bita biri kugaragaza isura yabo wenda uko batabishaka bo so ariko ubu iyo ni nshyashya irahari irimo irazamuka gake gake ahubwo nawe uragenda ukandeho subscribe yitwa umurengezi official TV mbo icyo nashaka kuvuga wenda ubwo nuko profitiyemo nkavuga nibyo nashaka kuvuga ko
umuntu wese ushobora gukenera ubuvugizi. Ibyo navugaga byose rinye editoriali ni ubuvugizi, kurwanya ka karengane cyangwa n'ibindi bwo nyine bigenda bigaragara ko bitujuje ubuziranenge mu buryo byagakwiye kuba bikorwamo. Rero nibyo ngibyo ubwo nyine mbihuza nibyo by'umwene gihugu narimvuze, abantu nibakatubonemo ingumutsi. Ahubwo bajye bareba kucyuri ari kuvuga kiriya kintu. Niba ari icyo udakemura neza ugikore. Hanyuma abanyarwanda tubane mu mahoro, ariko ntabwo u Rwanda ruzatera imbere. Uyu muyobozi ugenda ukicara ari ukavuga tumuturange ndamwikanyizaho ntazavuga. Ushobora guhisha umwotsi ariko ari urwego ugeraho ukarenga. Rero nibyo. Abayobozi baharanire kuzuza inshingano zabo, kandi umuntu bakebuye ntibamubone nk'umwanzi. Ya twari turi kumwe na Uwimbabazi Eric, niwe twari turimo tuganira no ku mbarutso ya demokarasi. Tuti bakunze imbarutso ya demokarasi rero ni munyemere tumushimire, wakoze cyane kandi ubutatwizere ko tuzagusanga kandi ukaduha ikiganiro. Nta kibazo rwose, iyo uzankenera ndahabaye, kuko ikiba kigambiriwe ni ugusangiza ibitekerezo abanyarwanda bizana na bya bindi nyine byo guharanira ko abanyarwanda babana mu mahoro kandi n'iterambere rikihuta, kubera ko hari cyagezweho, hari uko ibintu biri gukorwa, hari uko serivisi runaka ziri gushyirwa mu bikorwa, buri munyarwanda akishimira aho igihugu kigeze kubera ko yabigizemo uruhare. Ni imbarutso ya demokarasi.